niba urimo gufunga abantu bakoze jenoside, ye ukamfata ndi umusore ukamfunga, ukamfunga ntagira dosiye, ukamfunga imyaka igeze kuri 15 rero wamaze kunyicira ubuzima, umaze kunyicira ubuzima. Ndazira iki? Ndazira gusa ko unsanze ku gasozi wenda abantu barahashize, nanjye wenda niyo nkihunguka cyangwa njyewe ibyo ari byo byose, uruhansanze gusa uramfasha uramfunze cyangwa umuntu runaka, kubera ko ngo yakubwiye nta dosiye ifatika yo kumfunga, ukamfata ukanshyira muri prison ukamfunga. Hari abantu benshi bafunzwe batyo batagira amadosiye, kandi bafungiwe icyaha ngo cyitwa jenoside, ngo bamufungiye icyaha cya jenoside. Ukibaza uwo muntu yafungiwe icyaha cya jenoside bihereye kuki, kandi nta dosiye afite imufunga. Ariko ubundi madamu ambasaderi, ushobora kutubwira nk'impuguke mu bijyanye n'abantu cyangwa se n'imibare n'ibindi nk'ibyo ngibyo, wadufasha ukatubwira ijambo ingengabitekerezo icyo risobanura? Reka nkubwire Bwana Mugisha, njyewe nta nubwo nshaka kugira ngo icyo kintu nkijyemo, kuko iryo ni ijambo abantu benshi bakunda gukoresha, cyane cyane mu Rwanda bakunda kurikoresha mu buryo bubafavariza. Iyo ngengabitekerezo uburyo idefiniswa n'uburyo ingengabitekerezo ubundi bavuga ko ari ideoloji jenosideri, ko ari genocide ideology, ngo niyo ngengabitekerezo. Ariko uyibarute, uyimenye ute mu muntu, uyipima ute mu muntu ngo uwo muntu arayifite? Ni ibintu rero abantu bakunda gukoresha, ku buryo njyewe ntabwo nshaka kujya muri iryo jambo. Iryo jambo Leta y'u Rwanda kariya gatsiko karikoresha mu buryo bugafavoriza, bakaniga itangazamakuru, bakaniga political space, bakangaza abantu, bagakandamiza uwo bashaka karengane kakagwira muri kiriya gihugu. Ibyo ni byo bazanye, ni ijambo bazanye kugira ngo barikoreshe. Bitavuze ngo ntabwo iyo genocide ideology yabaho, yabaho kandi iranashoboka, ariko ntabwo ari nanone buri muntu wese uzavuga ibitagenda mu Rwanda ntabwo ariko azaba afite iyo ngengabitekerezo. Ni ukuvuga rero nibyo nakubwiraga, ntihabaho abuse, habaho abuse ya genocide, hakabaho na abuse y'iryo jambo genocide ideology. Noneho rero bigatuma n'ababifite babona urwitwazo rw'uko bavuga ko ari uku bababeshyera, niba ariko nabyita, kubera ko finaruma bakigize ikintu cyo bakigize inkoni ikubita buri muntu wese uvuga ko mu Rwanda habaye hari ikitagenda cyangwa hari akarengane. Niko nabivuga muri makeya, ngira ngo aho ngaho twagiyeyo tuvuye ahandi kuri uyu mugoroba, inyuma yo kubona bimwe mu bikubitishwa Abanyarwanda bigatuma abantu bacecekeshwa cyane cyane iyo witegereje abantu bamaze gufungwa na Kidamange ingengabitekerezo, Karasira ingengabitekerezo, kubiba amacakubiri n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Twariho turatangira ikiganiro cyacu, ariko nagira ngo uyu mugoroba twinjire cyane kuri iki kintu kimaze iminsi mu itangazamakuru, aho Perezida Kagame yaje mu bukwe bwa Teta nk'uko twari twabivuzeho ubushize, hanyuma akagira byinshi atangaza. Bukeye bwaho ikinyamakuru cyo mu Rwanda nacyo kigahita gisohoka gifite ibindi gitangaza, ikinyamakuru cyitwa Igihe, kikaba ari ikinyamakuru gikorera mu kwaha kwa Leta ya Kigali. Kuri uyu mugoroba rero turaza kurebera hamwe ni mumo uwo Gisa Fred Rwigema bavugaho, we ni nde, ese ni muntu ki, ese
nimba perezida Kagame avuga yuko umwana wagisa hari ababubeshya b'abaturanyi ese aba yita kuba mubeshya bo ni bantu ki twabateguriye rero twabateguriye ikiganiro kiri buze kuba kirambura amateka ya Fred Gisa Rwigema intwari ya Afrika ngo mu kiganiro cyaheruka warabivuze neza uravuga uti no Fred Gisa Rwigema si intwari ya gusa ahubwo ni intwari ya Afrika yose intwari ya Uganda intwari ya Kenya intwari ya Mozambique intwari ya Tanzania intwari y'abanyarwanda bose none se niki kitumye uyu mwanya Perezida Kagame yabyuzinga abana ba Meja General Fred Gisa Rwigema ndashaka kwibutsa abanyarwanda nk'uko twabibabwiye mu kwambara ipeti rya generali Gisa Rwigema Habyarimana yari ahicaye yari ahari areba abizi ko bariho barambika ipeti rya generali ari umunyarwanda kuko muri icyo gihe generali Gisa Fred Rwigema yari yaranze gufata ubwenegihugu bwa Uganda bamumwingingira akavuga ati no yewe nzataha bisobanura ko perezida generali major Habyarimana Juvenal yari amuzi ko ari umunyarwanda kandi amuzira mu birori kandi ntabwo yigeze agira inyuro nk'izo twabonye ejo bundi ku muntu witwa ko yakuranye na General Fred Gisa Rwigema madamu ambasaderi ngira ngo umaze iminsi cyangwa nimba utarasomye inkuru ngira ngo turayisomaho umutwe wayo gusa nayibashyiriraho kugira ngo tutangire turebera hamwe ese ibintu bihatse iki ese kubera iki Perezida Kagame atangiye gutinya abana umutwe w'ijambo cyangwa umutwe w'iyi nkuru waravuga kuti Perezida Kagame yasabye umuhungu wa Rwigema gutaha mu rugo akima mu rugo akima amatwi abaturanyi bateranya imiryango ndisomye gahoro kugira ngo abanyarwanda mu ryumve yanditse abanditse inkuru ni igihe.com baravuze ngo Perezida Kagame yasabye umuhungu wa Rwigema gutaha ntagari Meja General Fred Gisa Rwigema ni Rwigema nk'umuntu usanzwe ntagari Rwigema General ni Rwigema bisanzwe bambura icyubahiro cye n'icyo yari ari ibintu amapeti yambitswe kugaragaro imbere ya perezida w'igihugu yakomokagamo uraza kumbabarira nimubona agize emotions ni ukubera ko hari ibintu bimwe biba bitubabaza ngo wa Rwigema gutaha mu rugo akima amatwi abaturanyi bateranya imiryango abaturanyi ni bantu hano dusomye iri jambo ngirango ni naryo turi buze gushingiraho Perezida Paul Kagame yasabye Eric Gisa Rwigema Junior umuhungu wa General Major Fred Gisa Rwigema wagize uruhare mu kubohora kubohoza mu gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda kugaruka mu gihugu akima amatwi amagambo y'abaturanyi rimwe na rimwe n'abateranya imiryango madamu ambasaderi ngira ngo wari uriho urasoma ubonye umutwe w'iriya nkuru ese ko Fredi cyangwa se Eric ari umwana mutoya turi buze kureba n'igihe yavukiye kuko mama wiwe turaza kubaha amajwi ya mama we n'uburyo yamubyaye iyo witegereje ubona
icyatumye Perezida Kagame avuga aya magambo yaragamije iki akavuga ku mwana akavuga no ku baturanyi amambere nabivuze ko ibi bintu wenda atari cyane ariko ndumva narabivuzeho Kagame ntabwo nzaruhuka kubabwira ko ari tragedy ya yaguye ku Rwanda ni ibyago byaguye ku Rwanda na accident ariko imaze kuba accident ntiyaba accident ngo nka kumwe imodoka igonga ngo igende n'umuntu bamutware mu irwariro cyangwa se muri hospital bamurwaza kiri ahubwo atwizirikaho atwumaho abanyarwanda arabatesetsa biriya rero byo yikomye uriya mwana ni akaga niko navuga koko Fredi ko yigendeye ko yapfuye uyu mwana n'umuryango we mama nawe na teta ndetse n'umuryango mugari wa Fredi arabashaka wiki kwa zaba nyirakazi hamagari aba bana arabashaka wiki Fredi ko yaruhutse yamuretse akaruhukira mu mahoro niki gituma ubu yikomye uyu muryango koko noneho yarangiza uretse no kwikoma uyu muryango akikoma n'abamugize icyari reka mbabwire buriya biriya bintu avuga ngo abababeshya ko bazagira ibyo babagira nuko azi ko hari uwamugize icyari nuko azi ko noneho rero twese yatubona hari ugeze muri kiriya gihugu ibi ndabivuga uzi induru zavuze igihe nazaga muri icyo gihugu induru zaravuze ngo hari ibyo turimo ngo hari imfashanyo bagiye kuduha gukuraho u Rwanda ngo kumukura ku butegetsi harasasa imigeri hirya no hino biriya ni ukutiyizera hiya ni ukutizera ni ibintu bi perceived enemies agira enemies izo yirirwa yubaka uyu munsi ubu ngubu ugezweho n'uriya mwana w'umuhungu ubugezweho icyo ko uriya muryango yawutoteje kuva kera ahubwo ni ibintu bitajyaga bivugwa hanze ngo abantu babimenye ariko uriya muryango yawutoteje kuva kera kuva bagishyingura Fredi impamvu rero ndashaka kuyikubwira uriya muntu ntajya yiyizera paranoia afite izabana nawe azarinda ajya mu nda yimva azarinda ajya mu mva agifite iriya paranoia niwe uyitera nta n'uyindi uyimutera yumva ko kubera ubuhemu yagiriye umuryango wa Fred kuva ku ipfa rya Fred kugeza uyu munsi uriya muryango yarawutoteje kugeza kuri uyu munota arumva rero ko ashobora kuzabyishyura ashobora kuzabibazwa hari abashobora kuzabimuryoza akumva ko rero uriya mwana ubwo yamaze kuba umusore akavuga ati buriya uriya hari ukuntu abiteka mu mutwe we mu kubera ya paranoia yihuwa ahorana bwa bwoba agira yumva ko buri muntu wese ugize aho ahurira na Uganda wese nawe bashobora kumukorera ibyo bakoreye Kagame nubwo yirirwa avuga ngo nta wamugize icyari biriya bintu birashekeje cyane kuko niba hari n'umuntu wagizwe icyari ataranakimeritaga nuriyo rwose ndabivuga nta mususu Kagame niwe muntu wagizwe icyari n'abantu batandukanye kuva kuri kuwa yirirwa avuga ko ntacyo batugira arinda agera no kuri bakorege be bagenzi be bose bari bari kumwe nibo bamugize icyari kugeza aho ageze uyu munsi nta n'ikintu we yishoboreye yari yishoboreye twamuvuye muze amambere rwose twamuvuzeho tuvuga naho yiberaga mbarara hariya tuvuga n'inzu yabagamo yahoze ariya DA hariya mbarara
tuvuga n'icyo gihe ko yari ari icyo gihe yabaga byarabana n'ese wabo uri ku rugamba kandi ukaba ari icyo gihe abana bawe bose bavukiye ukambwira ko icyo gihe abandi se ko batabyaraga icyo gihe abagore bawe ntibare bari za kampani yo bari barabasize Madamu ambasaderi mu bintu byatumye nanaguhamagara cyane ni paragraphe iri muri iki kinyamakuru ivuga iti reka nibazanire ni paragraphe iri muri iki kinyamakuru igira iti aha yashaka aha icyasha Perezida Kagame yavugaga ni imigambi mibisha ubutegetsi bwa Uganda umaze iminsi bugaragaza ku Rwanda ndetse ubu bagashaka no kuyinjiza bagashaka no kuyinjiza muri bamwe mu banyarwanda barimo nabagize uruhare mu kubohora u Rwanda cyangwa ababaye mu nzego z'ubuyobozi butandukanye madame ambassadeur ngira ngo muri mu byatumye ngo hamagara nuko uri muri iki kiciro bagaragaje yuko bamwe aribo bamwebwe kuba mwarahunze igihugu ari ingengabitekerezo cyangwa ari Uganda bigeze mu ruhare mu kubabeshya cyangwa mu kubashuka yuko izabaterura ikabasubiza i Kigali akaba ari nayo iriho irabeshya Eric madame ambassadeur nagira ngo utubwire ese ubundi ni iki gitumye Perezida Kagame agira ubwoba kugeza kuri iyi level ndetse akaba yavugira ku mugaragaro amagambo nk'angaya iki ni ikinyamakuru cya leta nyemerera gatoya gato cyane ndabona muri studio tufiteyo undi mushyitsi urabizi ko twatanze open link kugira ngo abantu baze batange ibitekerezo byabo ndabona hari umushyitsi uri udusanze muri studio waturamutsa ndabona afite ok ntabwo dushoboye kumubona neza ariko ngira ngo naza kubona akanya araza aturutse atubwire n'igitekerezo kimwe nagira ngo tubwire madame ambassadeur mwahunze kubera ko leta ya Uganda babwiye ngo muhunge cyangwa n'ubwoba usanzwe Kagame yifite icyo ngicyo ndumva nawe ushobora kuba ugifitiye igisubizo njyewe nahunze kubera ko ubuzima bwanjye bwari bugeramiwe nashoboraga kwicwa isaha n'isaha nkunga rero abashakaga kunyica cyangwa se abashaka kungirira nabi bari bamaze kwica n'abandi batagira ingano ubwo rero aho uko leta ya Uganda yaba yarantumiye ngo mpunge keretse niba ariyo yababwiraga iti ngaho nimumushake kumwica nimumugendeho mumutere mumwereke insinye zose yuko mwamwica kugira ngo aze hano nsange sinzi niba ariko umuntu yabivuga kuko icyambe yewe iyo bari nabo bantumiye se wenda mba ndi na hano muri Canada ni ukuvuga ngo niba barantumiye ngo nze nibarangiza bazanyohereze bangira ikintu muri Uganda nako mu Rwanda nabaga ndi muri Canada hasa hano kugira nakabaye naragiye nkagera Uganda noneho bagahita bongera bakamperekeza bakansubiza mu Rwanda bakangira icyo bashaka kungira ibyo ngibyo nakubwiye ni paranoia uriya ni umuntu ufite